Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we. Watangaje abantu kera ukiri muto, abakubonaga bose baratangaraga, batangazwaga n'ubwenge bwari muri wowe Yesu we. Watangaje abantu kera ukiri muto, abakubonaga bose baratangaraga, batangazwaga n'ubwenge bwari muri wowe Yesu we. Uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we. Wakoze ibitangaza kuva kera, aho wakizaga abarwayi, abarwayi b'ibembe ukabakiza, abapfuye mwami ukabazura, kandi na n'ubu ukwiringiye uramukiza mwami. Wakoze ibitangaza kuva kera, ubwo wakizaga abarwayi, abarwayi b'ibembe ukabakiza, abapfuye mwami ukabazura, kandi na n'ubu ukwiringiye uramukiza mwami. Uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we. Mwihangane ibisura bibabaye, mwijuru hari Imana ije gutabara abayo. Haleluya! Ndabaye yabamenye kera. Haleluya! Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana yanditse mutumishi ipataro nzima, Yaranyanditse. Yarambaraga ipataro irimo ibiraka nka 20. Yaranyanditse ndayishimye. Iyo Mana ntihabwa icubahiro. Yaranyanditse ndayishimye. Haleluya! Imana ishimwe. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana Yaranyambitse ishimwe. ndayishimye. Imana yacu irakora. Yaranyambitse ndayishimye. Irakora, irakora, ntihabwa icubahiro. Haleluya! Imana ishimwe. Iyo Imana ivuze irakora, ntabwo Imana yacu ibesha, ni Imana isoza amasezerano. Mbwira uriya mumama ufite umwana urwaye, ufite umwana urwaye, ubwoya bumaranye igihe kirekire, ariko Imana ije kumukiza mu izina rya Yesu. Amina. Yesu Kristo. Ari mu gihugu cyo hanze, Imana ije kumugirira neza, ije kumusetsa nk'uko yasekeje Sara. Imana ntihabwa icubahiro. Haleluya. Amen. Mbwira abadukurikiye bari hirya no hino, nimukomere, mu ijuru hari Imana, Imana itabara, Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, Imana twabonye tuburaraga, Imana twabonye twambika imyenda, ntabwo twagaragaraga, nta sura twari dufite, ntayo, twari dusa nabi. Twageraga mu rusengero, abasirimu twakwinjira n'abasirimu bakigira hirya, bakavuga ngo turi kubanukira, ariko Imana yadusize amavuta. Imana ishimwe cyane. Mbwira umuntu ubabaye yihangane, Imana izamutabara, izamukuraho umubabaro. Ngo muri iyi si ngo huzuye umuruho n'amahane, ngo icyo nkeneye cyose ngo siko nkibona. Mu ijuru sinzabona y'abanzi banje ukundi, nta nico nzahabura mu ijuru ry'amahoro. Ndashima Imana mvuze impundu uti hareruya, hareruya, ndarambura amaboko mpimbaza Umwami Yesu. Vuga Imana, vuga Imana, vuga Imana, vuga Imana, vuga Imana. N'amahane, icyo ngeneye cyose simpera ko nkibona, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona Umucunguzi, niringiye kuzabona ingororano yanjye. Ayimana y'ukuri komeza kunyobora, uranshishe mu nzira yo gukora ibyo ushaka. Mwami, kubaho ntako mfite bintera ubwoba n'amaganya, ndetse byabasha kugeza no mu rupfu vuba. Haleluya. Ijuru sinzabona y'abanzi banje ukundi, nta nico nzahabura mu ijuru ry'amahoro. Ndashima Imana mvuze impundu uti hareruya, hareruya, nzarambura amaboko mpimbaza Umwami Yesu. Mana ishimwe. Muri iyi si huzuye umuruho n'amahane, icyo nkeneye cyose simpera ko nkibona, ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona Umucunguzi, niringiye kuzabona ingororano yanjye. Igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we. Imirimo wakoze iratangaje, no muri iki gihe urakora bikagaragara. Natwe ubwacu hari ikintu wadukoreye, gusohoza amasezerano wabigize intego. Niyo mpamvu tukuririmbira tugira tuti uri igitangaza Yesu we. Imirimo wakoze iratangaje, no muri iki gihe urakora bikagaragara. Natwe ubwacu hari ikintu wadukoreye, gusohoza amasezerano wabigize intego. Niyo mpamvu tukuririmbira tugira tuti uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, uri igitangaza Yesu we, heya, uri.